Ndetse n'abasimbura mu izamu harimo nimero 32 Adolphe Hakizimana, nimero 17 Niyigena Clement, nimero 28 Shimimana Yunus, nimero 3 ni kapitene Niyongabo Claude, nimero 18 Byiringiro Jean Gilbert, nimero 19 Sekiganda Ronald, nimero 27 Ruboneka Jean Bosco, nimero 8 Raouf Memezao, nimero 10 Charles Jibril Uwataha, nimero 24 Denis Omedi ndetse na nimero 35 William Togui Mel. Abasimbura ni nimero 1 Yvon Ruhamya Nkiko, nimero 15 Bugingo Hakim, nimero 16 Ishimwe. Igitego cya APR gitsinzwe na nimero 35 William Togui. APR 2, Gorilla 1. Igitego cyakiyemo ku munota wa 94, ni ukuvuga uwa kane w'inyongera ku minota y'inyongera yashyizweho. Mushaka bagiye kumuha amafaranga, ewana ni ibyishimo baramuhaye, ewana ewana rero barimo baramuhereza Toki, barimo baramuhereza Toki, barimo baramuhereza, ewana barimo baramuha amafaranga Toki, barimo baramuhereza. Bamwita William Toki, Toki wacu, ewana barimo baramuhereza, ewana babita abafana ba Nyamukandagira, bamwita coach Taleb. Taleb nawe agiye kurya selfie n'abafana, ewana ni byiza cyane, ewana mwita. Ngo ni penaliti, ngo arawukoze, mwe mubonye awukoze. Dore sefu, dore sefu, ye baba we! Bakajya ashakisha William Tobi, barongera bamutereka Gorilla, abasirikare nimero 7 ya APR urugamba Kajya yarangiye gusubiza, aterura muri Mashaka Denis Omedi, Ngomba kwitwarira Musa Omar, umupira batereka none APR ivuye imbere za muri abiri irengwa gatatu bajya mu mbere za mu kipe ya Gorilla. Attention, Kagege n'umuntu ararengura, arashaka ninde? Ruboneka, passe Kagege, passe Ruboneka, attention, baramutwara, ndavuga n'umupira Gorilla hagati mu kibuga, APR yongera bambura, Gorilla yongera wisubiza, ndavuga n'umupira bafatira Kanamugire Roger, Roger turuka passe, ashaka Ndimana Frank ariko Kona ya nyuma hano, amahirwe ya nyuma ya APR. Iminota 4 yongeweho yarangiye, ariko ntabwo iyi kona bayitsinda, batayitsinda match yarangira. Amahirwe ya nyuma kuri APR. Ahita amahirwe ya nyuma. Attention, reka turebe, arayicungamo cyagezemo, cyagezemo! Koko Mana yanjye, ibintu biba bibaye ku Mana we, ngo cyageze Yesu, ariko Imana ireberera abagiye baba we. Ubu ntitubakira. Ubu ndabizi ntitubakira, mubonye uruvugiro, mucecekaho. Nimwe mbwira aba APR, mucecekaho. Mumpaye impamvu yo gutsinda ejo Musanze, ndayibamba, ndayica, ndayica Musanze, ndagucegeta Musanze, ndakubabaza. Iyo ntabire yawe ndayigukubitiramo. Yewe, ndamanuka ni Kigali nanjye mfite atatu, ariko ndaye nabi, ndaye nabi pe. Ndababaye, ndaye nabi, ndaye nabi pe.